baravuze ngo bari barabisuzuguye nta ngamba bafashe ishobora kuryo wari we wese ibyo rero ugenda ukavuga uti ngewe twebwe turaba sportif covid ntacyo yadutwara ndakurahiye n'ese ntabakinyi tuzi bakomeye bayirwara. All right, reka nizere ko muri hose muguye neza nyandikensi infra yacu mutabaruka Angeli nawe arahabaye ndahari muri linete ze z'igitangaza kwakundi gushyashya tujye twemera impinduka impinduka nibyo ari kugo butatu zakubona wabaye n'umuzungu nka ba wundi ugomba kwidegiza kabisa ayabeyabyoya kikora ibyo bita degizima wapi kabisa ngibyo rero nguko. All right. Bo, ibibazo ngiye gushingira cyane cyane ku hano mu gihugu. Yes. Icya mbere ndagihera ku nkuru nahoze soma ku kinyamakuru cyitwa Igihe. Aho bagira bati I Kigali abakora akazi ko gushyingura batangiye kuri ibikoresho nkenerwa. Ya ngira hano barasobanura. Mbere wende kujya muri ibyo, ibyo bintu byaciye mu nkuru yaciye hano. Yakozwe n'umunyamakuru witwa Gakayire Raymond. Yego, narayibonye. Ivuga yuko abasi akazi ko gukora amasirikeye kari mu kazi k'ingenzi katafunze yego kuko abantu byose byanze bikunze bagomba gupfa ariko aho bagura ibikoresho byo gukora amasirikeye hamwe harafunze yego ibi rero byabateye ikibazo cyo kubona uburyo bari gukora ibikoresho aha rero ngira ngo kandi abantu gupfa byo ni ibisanzwe barapfa abantu ukongera n'abapfa muri covid uko noneho si abantu gupfa ko gupfa barapfa. Eh harabicwa ni zabukuru cyane harabicwa ni indwara zindi zisanzwe abarwaye indwara zisanzwe hari accident byo bibaho ku isi upfa kuri ku isi ubwo igihe hari none uguherekeza abanyakwigendera bajya ahandi bagomba kujya nabonye muri Kongo hari imbi bita ngo ni entre le paradis entre terre paradis ni hagati yo ku isi na paradis niho bamushyiraho ngaho urumva nabo baherekeza umuntu bakamujyana ubwo rero cyacyubahiro tugomba nyakwigendera urumva ko hari ibikoresho byatangiye kubura ese biraza kugenda bite antekereza yuko icyo ntabwo ari ikibazo twavuga ko ari ikibazo gikomeye ne hagaragara ko hari ubwo gukenerwa kw'ibyo bikoresho byanze bikunze leta iraza gutanga irabashyira ku rutonde ubwo urumva nabagurisha imbaho ngira ngo imbaho n'ibindi bikoresho by'ububaji buriya n'ibindi bikoresho by'ububaji ibyo rero ntekereza yuko byanze bikunze leta ishobora kubirekurira kubera iki ko abantu bakeneye serivisi yo gushyingurwa kandi buriya ni ingenzi cyane reka mbikubwire mutabaruka hari ikintu kimwe umuntu yaje urugendo rwe rwo ku isi byanze bikunze uko arusoza abenshi barufata nkaho ariyo ari byo birori bya nyuma umuntu agomba gukorerwa sibyo ibyo birori rero byanze bikunze buriya nta kintu kibabaza mu bintu bituma covid abantu ibababaza kurusha ibindi nuko abantu badahabwa uburenganzira bwo guherekeza ababo nuko bikwiriye icyo nicyo kintu cya mbere cyerekana abantu ko covid ari seriye aho usanga umuntu aba yarabanye n'inshuti ariko ugasanga bagiye kumuherekeza n'abantu 15 icyo ni ikintu gikomeye ni ikintu kitwereka yuko covid ari icyorezo kibi cyane hanyuma hakaba n'abavuga yuko igiciro nanone cy'abasirikare kiri mu kugenda kizamuka sinzi niba byatewe no kubura ibikoresho by'ibanze mu gukora amasirikare ni ukuba kubura ibikoresho ngo serikare zikorwe none uko abapfu ababitaye imana bakomeza kwiyongera urumva barahari bapfa bagomba gushyingurwa ariko ibikoresho bidahari byanze kunze ibihari bike birabuze guhera ariko hana technology igomba kuza mu gushyingura abantu ngira ngo kugira ngo igiciro cyo gushyingura kigabanuke gutwika se oya nabonye muri Kenya nahabonye amasirika yakoze mu makarito yitwa iko geneza ubundi geneza mu isikore ni isanduku ni nabonye sirike zikoze mu bikarito bona bazikurisha kandi ukabona ari sirikeye ntabwo navuga ngo nziza buriya nta sirikeye zizibaho ebo ziba ziraho ko yabisa kose ariko ntekereza yuko hano tugomba gutekereza kuri iyo technology byo kuba twatekereza yuko dushobora kuzana sirikeye zikoze mu makarito umuntu ukaba wamushyiramo neza ibi ari ikarito ikomeye bagahita bamushyingura nk'ibisanzwe kuko burya iyo mwamaze kurenza itaka cyangwa se gufunga byarangiye biba byarangiye biba byarangiye ntekereza yuko izo iko geneza hano habonetse kampani yazikora ariko abanyarwanda baraniyemera hari wake haravuga ati sinshyigura umuntu wanjye mu ikarito ariko uko biri kose ntekereza yuko ni bimwe mu bintu byatuma igiciro cyo gushyingura gihenduka ndetse no kutangiza ibidukikije byinshi cyane niyo mpamvu ngo bayita iko geneza sibyo kuko biri kose iyo urebye ni ikarito nziza ikoze nanone nka sirikeye noneho iyo iri inafungwa muri kimwe cyose yes
Okay. Aho ngo twavuye ejo. Hanyuma mu gihe hagikomeje ku hakivugwa inkuru y'abantu bafatiye Musanze mu birori akanavuga mu mutoza ikipe ya Musanze ku buryo yuzwi bakuvuga mu bandi cyane yuzwi wowe. Niwe buryo abantu bavuga. Utabaruka nka uwagufata. Inkuru zakorwa. Ha, nigiye kunyerekana byari birori. Yeah, absolutely. Harimo ba kariza fanfare tinguye. Ba baba uzu bagufash. Ariko sukuba ko ntafatwa. Sha kuba nafatirwa mu kindi wenda kitantu. Ya bashaka kugufata wakerewe gutaha. Ketse ko bitari bira. Wakerewe gutaha byo nababwira ko wenda mvuye mu kazi nabiga cyangombwa. Ariko ikibazo nkawe bagufatiye nko mu birori. Tufata urugero nko muri anniversaire cyangwa bridal shower. Ni kunywa kandi. Ndaka mugira. Ibirori byo nago bazamfatirayo. Mu birori ntago bazamfatira. Icyambere kambabwire reka mwira. Kuko ibirori sinzabijyamo. Urumva? Buri ari kintu ushaka kujya. Aya mafoto ari kubitangaza makuru ntagaruka kuvuga ko hari twe twerekanya abantu gukya bazamba. Ni Musanze hariya. Aho bafashe nyine n'umutoza wa Musanze ari. Bari banatetse ndabonamo icyo kunywa. Eh bari mu birori. Umva ko bari banasomye. Banywa n'ibisindisha hano bo n'ibidasindisha byose banywa. Ntacyo ibyo wenda sinza ariko babikoze mu gihe kitemewe. Sibyo ni nacyo buri abafatiwe hanyuma rero mu gihe bitari byibagirana ko Musanze abantu bafatiwe mu birori wibwe ko ni Musanze niho hahandi yigeze gufatirwa abantu bagatuka abapolisi muri stade urabyibuka bari kubatuka nabi cyane benda kubaca mu kazi kwa polisi babaje gukora ari mu kazi kandi niho kabaye niho nakamuhaye uramushaka hiki none Musanze hongiye gufatirwa abandi bantu munani barimo n'abacungagereza bafatiwe mu kabari noneho hano bavuga ngo abantu umunani barimo abacungagereza batatu bafatiwe mu kabari kari Nyarubande mu murenge wa Cyuve mu karere ka Musanze banywa barenze ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19 aba bafashe ku gicamunsi cyo ku munsi w'ejo ubwo polisi ikora muri ako karere yahabwaga amakuru ko hari abantu banyweraga mu kabari gaherereye ahazwi nka Nyarubande mu mujyi wa Musanze polisi yahageze maze isanga barimo banywa bakinze umuryango wo ku muhanda bamwe baca inyuma bariruka hafatwamo umunani mu bafashwe harimo umwe mu ba ofisiye bato mu ofisiye muto ufite ibeti rya chief inspector of prison CIP ubwo se ni muto ni mukuru cyane ubwo kubavuze ni urugero ni mukuru kuko ni umuntu uri kuri iryo garade ugikora ibihabanye n'amategeko birababaje umuvugizi w'urwego rw'igihugu rushinzwe ifungwa n'abagororwa SSP Peri Gakwaya yavuze ko aya makuru atayemeza kuko atari ayamenya ariko ko niba ari uko bimeze bagomba kubihanirwa nk'abandi banyarwanda bose barenze ku mabwiriza abafashwe bafungiye kuri sitasiyo ya polisi ya Muhoza hamwe n'imodoka y'urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa basanze baparitse imbere y'ako kabari nayo irafunze ngo nayo irafunze ngo bitwaje icyo bari cyo bajya kumwe nta n'ikindi aho ngo bafite n'ibyago byinshi cyane ugereranyije n'abandi basanzwe ndibaza rero kuki Musanze toujours sasa rero Musanze sinzi uko nabivuga arimo abantu ubona basa nkaho bakimaze koko basimbikangwa si duhere ko abari bari gutuka abapolisi muri stade turabibuka ni Musanze hari n'abandi ni Musanze babasore bigeze gufata bageze muri 2029 babashoreye babajyanye barabirekanye nabwo imbere hariya Muhoza Musanze aba nabo noneho barimo n'abantu bazwi Musanze n'abacungagereza noneho Musanze kavase Musanze kubera iki n'ubuyobozi bufite intege nke n'abaturage batumva siko nabyita harimo n'ikibazo cy'imyumvire y'abaturage harimo abaturage bakora ibintu basa nkaho ari ibyigenge niko nabyita ariko ntekereza yuko byaza bikunze ubuyobozi bufite intege nke ntabwo baba bafatwa bigaragara yuko ari abaturage bashaka kwigomeka reka mbyite gutyo kandi bakwiye kwegerwa birenze uko begera yes ariko uko biri kose nanone twumvikana niba ubizi neza yuko amabwiriza nta kabari kemewe none ukabirengaho ukajya mu kabari uri n'umuntu uzwi cyangwa se uri umuyobozi kuko buryo impamvu tubaho umuntu uzwi nuko ukwiriye kugira ari imyifatire ukwiye kugira yagakwiye kubera abandi urugero absolutely cyangwa se tuvuge kudashaka kubera abandi urugero ariko hari idakwiye kugaragara ngo abantu badahita bavuga ati ariko uyu ni ntuza none se ko bafasha abantu benshi ko turi kubona umutoza kurusha uko twabona ziriya nkumi zindi kuko ni public figure arazwi ubu rero uyu muyobozi mu magereza tugiye kujyaho tumuvuge simuzi ariko turi bumuvuge kandi afatanywe n'abandi ngaho rero icyo ntekereza cyo abantu bakwiriye kubaha ibi bintu
cyane cyane reka mbabwize ukuri ibyo muri bo mukina nabyo mbere bavuga ko covid itica none ubu irica irica buri munsi barabashyingura mbere bagitangira ndetse n'abakiri bato nabonye hari umukobwa wakoraga muri revenue bashyinguye ngira ngo ejo ntawo ndio mubyindege se ubushize nawe rwatwaye kandi akiri muto nawe rwatwaye bavandimwe rero ndabwiza ukuri ibi bintu covid nta muntu itarya nabayobozi rabatwara harumuyobozi ku rwego rw'akarere ka Gasabo yatwaye bihangana abantu nyine niko biba byaragenze uyu munsi ishobora kurya uwari we wese ibyo rero ugenda ukavuga uti ngewe twebwe turaba sportif covid ntacyo yadutwaye ndakurahira n'ese ntabakinyi tuzi bakomeye bayirwaye irazi kakuraha ikakurigata cyangwa se uri umu sportif niyo gufate ubwo ikipe ya Congo yakina yuzuye ngaho rero none ntari 12 batarakina ntabwo Zimbabwe yari guhura n'ibibazo yahuye nabyo cyangwa umutoza wa Togo tuzakina nayo ntabwo abari mu kato ntabwo Togo nidushaka kuzayitsindisha covid amahirwe twagize n'ubuko nta wacu n'umwe ufite icyo kibazo uzi ko Togo dushaka kuzayitsindisha covid ifite abakinnyi se bafite ibibazo nabyo umutoza afite covid umutoza uzi ko bashaka kujya gukeba agapima bagasanga niba muramukije wese nawe ari kumwe n'akantu ene ntabwo twakwifuza ibyo ngibyo siko mutsinzi intsinzi yituruka hose oya tujye muri fair play intsinzi yo gucungira kuri covid yo nabo nabo yaryohera fair play se kubera iki ko abara bo biba ariko kandi ikibazo cyabo abara bo bariba uzakire nabara burebe no se bara urumva ngibyo rero nguko abantu babyumve ndakubwiza ukuri yuko hari tugeze ku rwego ibihugu nka Afrika yepfo bigezeho muri mu gupfusha abantu barwaye covid iki gihugu cyajya mu kangaratete ejo bundi twarabibonye abantu barimo gupfira muri za parking reka nkubwire iki gihugu gishobora kujya mu kaga gakomeye tugeze ku rwego ibihugu nka Afrika yepfo biriho nimutekereze tugeze ku rwego igihugu nka Brazil kiriho uyu munsi Brazil rero tugeze ku rwego Mexique iriho na president wabo none yafashwe reka mbabwire mwabagabo mushatse ibintu mwabyumva uvuze Brazil benyibutse umujyi umwe ntabwo ndikubuka niba ari campus niba kagize gute baravuze ngo bari barabisuzuguye nta ngamba bafashe ubu rwego bagezeho nuko umuturage wumva ko arembye ajya hafi irimbi kugira ngo bamufashe gushyingura atagoye abantu kuko kubakura muri za morgue ntabwo bashobora kuzuramo babashyira no hanze hose ariko nimurebe ndashaka mbabaze mutekereze iki kintu nibazo bakubwira ngo urarembye ujya kwegera umusororo utekereza iki kintu tugeze ku rwego moroge zacu zitashoboye kubika abayitabye imana bakabashyira muri za parking tugeze ku rwego kandi birashoboka ntimutekereze ko bidashoboka none se ubu mu kwa 12 umwaka ushize twari tuzi ko dushobora kugera kubera dufite gato ibyo ni ibintu bishoboka cyane tugeze ku rwego abarwayi batagishobora kuba bakwakirwa kwa muganga abantu bagapfira aho bari ibyo byose birashoboka ariko dushobora no kubihindura bitunze mu kwihindura imyitwarire tufite ntitukanibeshye kuri imibare iba yahawe twahawe ngo u Rwanda rufite ubushobozi bwo kwakira indembe 500 ngo twumve ko ubushobozi buhari hari n'ibihugu bikomeye twari tuzi byari bifite ubushobozi bwo kwakira n'indembe 50,000 n'ibihumbi ijana indembe 500 uko zishobora kubonekera umunsi zikanarenga zikanarenga ariko zirenze byari bimeze byagenda bite abandi barembye bapfa ibyo urabyumva kandi kurwara birashoboka ukanarwara nta ruhare babigizemo ariko amakuru twamaze kumenya kandi y'ukuri nuko covid nta maguru igira nitwe twitwa nta namaba bifite igendana n'abantu bivuze ko niba uyifite ufite uwohuye nawe wayiguhaye anyway kandi buri munsi ashobora kwiyumva aho tuve dukomeze twari turi iby'umusanze abumva bumvise abantu bumva ariko nanone mumenye nta n'umwe nta mugenga w'ubuzima bwawe si Kabera si Sabe si minisitiri w'ubuzima si profesori Shyaka nta n'umwe ni wowe ku giti cyawe ibi bintu reka twe kubyoroshya hari abantu bafite bagiye bafite ibintu by'amaudio n'ubuntu bw'umuvideo ngo bwavuzwe ngo n'umuntu wo muri Amerika ngo bwavuzwe ngo n'umuntu wa hengo ngo covid ngo ntibaho ngo urukingo ngo ni sisa sosani sisa ibyo ni ukubeshya urukingo se n'imenye uguti gute urukingo ngo rwa satani satani wahiye ko satani ahubwo yaba covid anyway dukomeze ariko abantu bakwirakwiza ubu mesaje bo ntibazafatwa nk'abashaka guhahamura abantu yesi uri ku mesaje ngo byavuzwe ngo kuba ko byavuzwe n'umunyamerika yahereye wababwire wiwabose ikindi hari ubundi buhanuzi bucuramye bugendagenda kuri mesaje ngo imana urururu ngira kuvuze ngira imana iramanutse ariko se ubundi kumanuka imana itamanutse neza ubundi kamwe ikibazo kimwe uramutse ugiye ugapfa hari ibindi utegereje uyu ni umuntu uva kubwa ku isi ishize kandi sigumaho
Anyway.